sa shimwe na data nshuti y'umusaraba amuri imana abane nawe ndagira ngo twongere twibukiranye akamaro k'umukabura turasoma mu Baroma 8:14-13 haranditse ngo umwuka wera ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'imana ndetse turabaragamwe na Kristo bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko umutanga buhamya wawe uburyo ubanye n'Imana n'umwuka wera wibuke uko byagendekeye Yesu agiye kubatizwa kumwuka yahagaze ku bitugu bye asamye ngafite ishusho y'inuma inuma igaragaza kutagira uburiganya abantu benshi bavuga umwuka wera bashyiraho inuma bivuga kutagira uburiganya umwuka w'ukuri ahagarara ku bitugu bya Yesu abwira abantu baraho ibyo uvugira mu ijuru ravuga ngo uyu mwana banye nkunda mwese mu mwemere umwuka wera rero niwo utuhamiririza umubano wacu n'Imana niwe mutanga buhamya mu yandi magambo ni nayo mpamvu iyo umuntu uzi umwuka wera na ukawuzura nge nawe tubyumva kimwe kuko umwuka w'Imana kurimo n'uri muri nge duhita twumva kwese turaba Kristo turaba data ni nayo mpamvu Maria nyina wa Yesu na Elizabeth bagiye kuramukanya ngo inda zararamukanyije abana basibagurika mu nda Maria Elizabeth aravuga ngo ngibi nabikesha iki kusurwa na nyina w'umwami Imana wibuke katarazi ko Maria atwite kandi Maria nawe yari yarabwiwe ngo Elizabeth aratwite ariko kubera ko izo nda zari cyarikwa cy'umwuka byatumye abana baramukanya Maria arahanura na Elizabeth arahanura bivuze iki rero ikintu cyonyine abantu bahuriraho babye ubwa kabiri n'umwuka wera ntabwo ari idini ntabwo ari igihugu ntabwo ari uruhu ntabwo ari teoloji n'umwuka w'Imana uri muri bo n'uwuhamanya n'umwuka wabo yuko ari abana b'Imana umwuka wera n'umuhamya sana nuru yangu inaimba nimefunguliwa kweli nimekaribia Yesu inaimba kwa furaha yo mpamvu abayurwa n'umwuka w'Imana ari bo bana biki b'Imana umuntu wese mukayobora n'ujya mu ijuru aha nakwibutsa ko nibuze bibiliya cyane cyane igitabo cy'itangiriro uzasanga igihe Aburahamu yarashaje yatumye Eliyezeri gusabira umuhungu we umugeni muri iyo nkuru uhitubona mu bice 24 byo mu itangiriro tubonamo Aburahamu uhagarariye Imana muri iyo nkuru Eliyezeri uhagarariye umwuka wera Isaka uhagarariye Yesu noneho na Rebeka uhagarariye itorero ukabona muri iyo nkuru rero ubona ko Aburahamu yatumye umugaragu we ari we witwa Eliyezeri ariko ntabwo Isaka yagiye gusaba umugeni ahubwo hagiye Eliyezeri bivuga ko umwuka wera rero ni urambagiriza Kristo umugeni niyo mpamvu rero uyu mubano ukomeye umwuka wera ni urambagiriza Kristo umugeni ni ukuvuga ngo umwuka ari mu isi kugira ngo anamageze umugeni wa Kristo mu kazi yahawe nuko ramageza umugeni nuko umutsinda nuko umubwira ibya nuko umubwira ubwiza bwa Yesu utazi utanabonye nuko umuha ibyiringiro ndetse no kwizera ari byo byambitswe Rebeka ifeza niza habona ibyo bamwambitse ndetse Eliyezeri yaramushoriye amuhuza na Isaka umwuka w'Imana niwe watuhamagaye biciye mu ijambo twumvise dukurikiye Yesu tutamuzi tutaranamubonye kwamukunza kubera umwuka wera n'umuhamya uhuza abantu b'Imana n'Imana n'umuranga nyuranga aratubwira Kristo utamuzi tukamukunda tukenda gupfa urukundo rukatuzonga kuko kwahuye n'umwuka wera utubwira Yesu kandi ubuke umwuka wera ari Imana ubwo rero niyo mpamvu umwuka wera agomba gusigara mu isi gatunganya umugeni niyo mpamvu nkwinginga ngo wibukire ijambo
umwuka bayoborwa n'umwuka w'Imana w'abana b'Imana mu bintu byinshi. Umwuka akora rero nuko ari umuhamya uduhamiririza Kristo wari we n'Imana yariyo, kandi akajya imbere ya Data akatuniha imiho itavugwa, asabira abera nk'uko Imana ishaka. Kwifurije kubana n'umwuka wera no kuyoborwa nawo mu bintu ukwiye kwifuza mu by'iyi nzira, wifuze umwuka wera nta kiwusimbura. Imana ikumugisha. Sasa Bwana Yesu Kristo amefanya kao kwangu, nimepewa mfariji roho ya ahadi yake. Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, inaimba kwa kwa siku ya furaha kwa wateule, tutakuwa tukimba tukicheza.